Turabasuhuje inshuti bakunzi ba Muyenzi TV Show, kanizere ko mumerewe neza. Oh, mpora mbasabira amahoro y'Imana ngo abane namwe. Kambashimire cyane abakomeza kudukurikirana umunsi ku wundi, mukora subscribe, murayikinga kabisa, mureba ibiganiro byacu, ni inkunga ikomeye cyane. Muri inshuti nziza zakada, harya bavuga zikadasohoka. Zakadasohoka. Umeze neza se ni mute? Ngenda ndashima Imana rwose. Ni amahoro cyane. Umva, ntabwo umeze neza nkanjye rwose. Ya, ntabwo rero mba ndi jyenyine, ntabwo biba ari byiza. Nasanze kuvuga jyenyine bitazajya bivamo, nkajya nifashisha abandi, nubwo wa wundi wajyaga ubiri iruhande rwanjye ubu ntawe uhari, ndi jyenyine. Kuko ariko yatembere nawe yagiye gusezerana mu murenge nka Vestine. Ah, mpaye inka. Ngaho ko aribwo ko ariko se bimeze, ndeba ariyo gahunda abana basigaye batezamo tutabizi. Ndakurahiye. Ariko noneho umwana yari yambaye neza. Wabibonye? Umwana yari yambaye neza. Ibintu byose byari bishyashya. Njyewe kanongere mbisubiremo, Vestine yari yambaye neza. Ibintu byose byabaye bishyashya kuko yaba Cyane rwose. yaba imisatsi, Yego. imisatsi ntabwo tuyimuzi. Iriya misatsi ntabwo tuyimuziho. Yaba Ese ariko umwana yari yarateguye, agisoza kwiga arangije atereka umusatsi. Ishaka kuzaduhindurira ADN. Ariko nibyo, ntago uriya munsi rega aba ari umunsi udasanzwe. Yaduhinduriye, wagira ngo si we. Umwana yarahiye, ari sérieux, eh? Ikigaragara cyo yarize neza. Ako se azi igifaransa? Nicyo kintu ndi kwibaza. Azi Faransa? Kuko ikigaragara Ariko urabona man. Kinyarwanda se? Uriya mugabo ko atazi Ikinyarwanda? Aho ukibaza, uriya mwana azi Igifaransa? Ntabwo byabura, ariko abantu b'abakunzi si ubwo babura uko bavugana. Ntabwo wenda uriya mugabo ashobora kuba yumva Akongereza gake. Gake. Kubera ko uriya mwana yize mu Cyongereza, ko buri Igifaransa ntabwo ari icya buri mwana wese ubonetse. Yego, Igifaransa byo rwose ntabwo ari icya buri wese. Ariko ngewe nyamara kumva arahira mu Gifaransa, ikibazo nahise ngira cya mbere, nibajije nti: "Uyu mugabo niba nta Kinyarwanda azi, Nawe wabyibajije nkanjye. Vestina wacu rero akaba yize wenda Icyongereza gikeya cyo muri segonderi, communication yabo ni amarenga, ni igifeteko." None se waba uzi ko aribwo, waba utekereza ko aribwo bakibonana cyangwa aribwo bagihura? Basanzwe bavugana. Baravugana, ariko ubu none in love. Eh? Za nkundo zo kuri telefone. Oya, gusa Cyangwa zaba ari izo kuri kuri telefoni kugeza ku munsi wo kujya mu murenge. Ese uriya mugabo utekereza ko yabaga mu Rwanda buriya? Ku buryo mpaka bitewe n'igihe bamaranye se byaba baba bataranabonana. Ikigaragara cyo, bitewe n'ukuntu nabonye ku ifishi ya ni certificat y'ama Yo gusezerana. Yego. Yego. Ni cya gipapuro gitangwa n'Irembo kigaragaza ko umuntu yasezeranye. Nabonye amazina y'umugabo n'ababyeyi be, mbona ko bose ari abo muri Burkina Faso, nta Munyarwanda urimo. Oh, mbese. Ntakibonye rwose. Nuko ubwo rero aho mboneye ko bamaze gusezerana, nahise mvuga nti: "Uyu mugabo usezeranye mu Gifaransa, Dorcas buriya Igifaransa aracyumva, cyangwa wenda uriya mugabo urazi Akongereza gakeya, bazajya bacangacanga barebe ibyo ari byo." Cyane Buriya ko ni Akongereza, kuko ndatekereza ko atakizi pe. Cyane ko se yakoze buriya yigeze akorera wenda igitaramo muri Burkina Faso ngo abe aribo bamenye. Ako se bamugani. Buriya hari igihe ureba ukibaza abantu bahuriye. Harya bigeze bakorera he ibitaramo mu bihugu bagiyemo? Oya, ntabwo bigeze bagerayo. Ndumva nta hantu nzi bagiye gukorera ibitaramo hanze, cyangwa usibye i Burundi. Ni Burundi honyine. I Burundi. Ni Niho Burundi numva honyine. Hari ahandi se? I Burundi niho nibuka. Gusa ntaho umuntu atamenyera undi. Noneho kuri ubu ngubu ko si imbuga nkoranyambaga zihari, ntawamenya. Ariko urumva hari abantu, umva, Vestine ari umwana wo ku ishuri. Yava ku ishuri akaza ama projets y'imiziki ye na mwene nyina, bakaza bagakora. Sasa ukibaza ngo None se indirimbo zabo ntizigera kure? None Indirimbo se niba zabo zigera kure. Byakomeye kugeza ryari, kugeza aho bihita bijya ku murenge? Icyo gisubizo uzi uwakigusubiza? Ni Irene. Irene buriya nawe rega ibyo batazi. Gusa nanone Kuko urumva bahuzwa n'imiziki, iby'urukundo rw'uriya mwana arengeje Ariko imyaka bari 18. Ariko bari mu biganza byabo, ibyabo byose ashobora kuba abizi kuva bakiri batoya. Umukobwa urengeje imyaka 18 mukorana business. Kuko Ariko ibaza, imyaka 40 n'ingahe? Afite 36, kuko nabibonye kuri certificate yiwe. Uriya mugabo? 36. Ariko Kuko bamubeshye. muri 49. Ngiye baraya kureba kuri yose, bayakurikira hafi. Wowe rwose ntazi. Oya, biriya byanjye gukabya byo ku mbuga, ariko nabyiboneye ko ari uwo mu 1989. Byose rwose nabibonye. Niho nahereye mvuga nti ntabwo ashaje. Buriya umugabo w'imyaka 36 ntabwo aba ashaje. Wenda n'abantu babishidikanyaho, turaza kubashakira ku gacertificate tugashyireho hano bakarebe. Cyane. Ariko rwose njye nabyiboneye, 36, undi 36. 22. Kuko Nta 36, nta na 40. Umwana ni uwo muri 2003. Urumva ufite 22. 22. Kandi ku mbuga hiriwe basirikira ngo afite 19, urumva Ah, babeshya. Kare kare nabo babeshyaga. Gusa ntago ese ari wowe, kuri wowe, yego n'ejo twabivuzeho, wumvaga aricyo gihe Vestine yari akwiye kuba yashaka? Oh, ntabwo yaciye amabere, kuko umukobwa w'imyaka 22 no kuri 21 ari gusezerana yari abyemerewe. Ahubwo akantu kaba kabaye ni uko abantu bari bakimufata nk'umwana, cyane cyane ugisoza kwiga, pa agahita adutungura direct, agahita akubita no mu diaspora wihuse. Byakomeje no gucicikana nyine nk'aho hose ngo ni iyihe mpamvu yaba itumye ashaka gutyo, ibiki, ashobora kuba atwite, ashobora kuba ari iki, ibintu byinshi byagiye Aba yatwise, yabagize bitrendinga. Imana. Urubyaro rwarabuze. Oh yes. Umukobwa usigaye abyara muri iyi minsi. Akaba yarushakaga muri ubwo buryo se kugira ngo arebe ko ya Oya nyine, iyo hari igihe urumva buriya abakundana bagira ibyabo twe tutamenya, ariko muri ibyo byago iyo hagize ikivamo ari umugisha uteye ubwoba. Niba ari nako bimeze, ndamufelicise. Imana imuhe umugisha rwose. Ariko nta n'uwamenya, niba atari nako bimeze nta kibazo. Gusa nongeye mbisubiyemo ko yari yambaye neza. Ariko wowe, ari wowe umukobwa wawe, nawe wamwambika kuriya cyangwa Wenda uzaduse? Ziriya ni taste zabo. Z'Abanyaburikina Faso. Ariko jyewe wanjye ntabwo ariko byaba bimeze. Ariko yari yambaye neza. Kwambara neza, yambaye neza, ahubwo ikibazo Cyane. nta misatsi, ni ubwa mbere tumubonyemo. Ako se n'iry'itorero rye nyine. Bamusize bingana kuriya mu Yego. rwose. Wa mugani, kandi yakoze amavideo meza. Cyane. Indirimbo zabo Bagiye nta bakora na hamwe video bigeze bambaye bashyira. neza, ariko Erega uriya munsi uba ari uwo kubahwa. Ubwo se kubukora no bizaba bimeze bite? Nawe urabyumva. Nawe umurenge bamukubise ibana. Nawe nyine ubwo urabyumva. Iyo minsi uko ari ibiri aba ari iminsi ikomeye ku muntu ugomba no kuba. Abantu baragenda bayirebe kwa Irene, nabonye yayishyizeho mu kanya. Nonaha nonaha. Tuvuga nishobora no kuba ikiri gupremieringa. Kagira ati rwose nta n'umwe, ngo ntawemerewe gufata videwo n'amashusho aho ngaho, ntabwo byari byemewe. Biriya byafatiwe hehe? None se ariko Abanyarwanda buriya iterambere ni ryiza. Urumva hari amafoto yasohotse mbere y'uko ibi bintu bijya hanze. Umurenge wa Kinyinya buriya ni umurenge uteye imbere. Ufite kamera muri iriya salle. Abakozi b'umurenge rero bari bari kuri control room, bararecordinze, bafata n'ama screenshot. Niyo twabona Iyo agacicikana. twabonye nayo dushobora kuza kuyashyiraho hano. Festina yicaye mu ntebe n'umugabo we. Yewe, bari no gusezerana, hariho n'iriya mikoro. Ariko ayo nayo yabonetse mu gitondo, nayabonye mu ma saa 2, saa 3 gutyo, yego, nibwo yasohotse. Yego, biriya rero bivuze iki? Ntabwo iyo undi muntu wese abifilima, Irene se yari gucururiza he nawe? Ah, ahubwo. Urumva yagombaga kubabuza gufilima. Erega n'ubundi abafiteho uburenganzira. Kabisa, yari afite uburenganzira bwo guhagarara aho ngaho ati nta Cyane ko n'umwe. na nyuma yo kurebera inyungu zabo, urumva niyo muntu nawe afite igitangazamakuru. Urumva we nta muntu ugomba kumutanga iyo nkuru. Kandi bariya bana ni abantu bakuru cyane mu gihugu, ni abantu bafite izina rikomeye. Ariko se niwe wari ubizi wenyine buriya cyangwa? Ubwo yabujije abantu bose bati: "Wapi, muhagarare." Hakoze kamera ye wenyine. Urumva, kugira ngo inkuru, oya, urumva nyir'ubwite niwe ugena uwinjira ahagiye kubera icyo gikorwa. We icyo yakoze ni ukumenyesha ibindi bitangazamakuru by'iryo sezerano Rihari. rigiye kubaho, kugira ngo bibe bivugwa, ariko nta proof ihari. Nta proof ihari. Noneho we aza kuza kuyisohora abantu bose bayitegereje. Urumva n'umubare mwiza ku munyamakuru hariya aba yatekereje neza. Aba yatekereje. Katubashimire cyane rero, bakunzi bacu baba badukurikiranye umunsi ku wundi. Gusa mbasaba ngo mukomeze gukora subscribe kabisa. Tugeze ahantu heza ariko hatari cyane, turacyazamuka, dukomeje kugenda no rero mukomeze kabisa mushyiraho akabaraga. Buri muntu wese ugeraho hano kuri iyi videwo cyangwa se ugera kuri channel ukabona yitwa Muyenzi TV Show, ntukayirenge udakoze Subscribe. Ibiganiro byacu ni akagaruka. Tubashimiye subscribe zanyu, tubashimiye inkunga zanyu mu buryo ubwo aribwo bwose. Tunabashishikariza gukomeza gukora subscribe. Ibiganiro byacu ni akagaruka, turabashimiye cyane. Ciao. Ciao. Ciao.